aho kibaye cyanje nohereza amabaruwa abayobozi bo mu nzego zo hasi nyohereje ko bari bo bayakira abayobozi bo hejuru ayo mabaruwa ntabagereho ministere atandenganuye yamese muvunye atanze nta kintu bakintu bankoreye mita nandikira na perezida wa republika musayangu nawe andenganure kwa perezida namwandikiye nange baruwa hari kuwa kane bamarandi w'icyumweru kimeye ko ngomba kuba namaze kubona igisubizo kuwa kane ngiye gusubira ngiye kureje igisubizo kuwa kane na polisi nasanze umugabo wambaye civile kuri resolution asoma ibaruwa bandikiye ministeri yabuye kumuvunye asoma ibaruwa y'umuvugizi mukuru wa polisi batewe badege amaze kuyisoma bangu kibazo cyane ngo kirazwe ngo agiye kuza ngo bayoze no bayikemune ngo bakirangize barangije baramamagara abanyakiranga muntu bamaze namazina bakemera kumbaza amazina nta kindi kintu bigeze bambira bahise bafungura ipingo bahita barinyambika arangije bati ati genda tuzane uwo mwanzuro bavuye uko bakatiye utuzanire naragenje akagarama ndabati atase niba unyima niyo ndabati ndabagite afrika y'amayino mero zati genda ugiye kagarama niba tawuguha twe duhamagara tubyire umwanzuro naragiye kagarama ndawubaka barawuma ariyo dosye babango bandegamo afrika kimara kubibona yahise yarabisomye asoma umwanzuro wa polisi umuvugizi mukuru wa polisi batewe badege nago yari umuvugizi mukuru yari umuyobozi wa CIA asoma no umwanzuro ahita myeta dore Lazaro tedero mu polisi wakurashe bari baramuhishiriye ubwo yahise afata telefone ahamagara kagarama ahamagaza ya dosye yanye yaburiye kagarama abati dosye ifite numero zineze ati mugomba kuyizana iyo dosye kagarama baravuze ngo bayikwe ngo umunyerugunga ngo niho ngo bayikwe ngo nyarugunga ngo niho ngo yarire kandi no ubushanja bwa kagarama barabesha iyo dosye niba bari bayifite kuva na cyera Mwongeye kwirirwa nshuti bakunze mu Mavu TV online nizeye ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye kandi tubashimire cyane mwemaje gukora subscribe kuri YouTube channel yacu mukabitugaragariza rwose muri abantu babagabo rero turabashimira cyane kandi dushimira n'abantu badukurikirana ariko batarakora subscribe twababwira ko ngo ibyiza ari uko mwabikora kugira ngo tubashe kumenya neza imibare y'abantu dukora nabo cyangwa se dukorera kuko dukora ku bwanyu impamvu tuba twumva ko tutamara kabiri nta kintu turashyiraho kuri YouTube nuko tuzi neza yuko dufite abantu badukurikira kandi tugomba abo bantu kubaha ibyo badusaba ibyo bashaka kuri inshuro rero tugiye kuganira n'umugabo ngiye twabiyaremye Lazaro tugiye kuganira nawe amaze igihe kitari gitoya ari mu nzego zishinzwe kurenganura abantu zitandukanye inzego z'igihugu ariko avuga ko nta rwego na rumwe rwigize rumufasha nubwo hari inzego zikikurikirana ariko biragaragara ko bitagakwiye kuko ikibazo cye yakigejeje kuri polisi ku itariki 16 z'ukwezi kwa gatatu mwaka 2014 hashize imyaka 6 irashize nabwo ari ikintu cyabari cyiza rero kuba umuntu yashaka ubutabera kuko bavuga ko ubutabera niyo butanzwe ariko bukererewe baba butakira ubutabera so rero ahangaha ndagira ngo wenda manze mpere kuri itariki kugira ngo mbanze mpere kuri baro kugira ngo mwumve ikibazo afite ku itariki ya 13 nkuko nari mbivuze haruguru z'ukwezi kwa gatatu mwaka 2014 hanyuma ibiro bikuru by'ubugenzacyaha icyo gihe byitwaga CID byari bikuruye n'umugabo witwaga ICP Tewosi Badege kuri ubu ngubu ari gukorana na Interpol akora mu gihugu cy'Ubufaransa ngira ngo niba ntibeshye mwiyibaruwa rero yamwandikiye amusubiza yaranitse ngo kuri bwana Habiyaremye Lazaro nomero ya telefone 0785565563 impamvu imenyekanisha ry'umwanzuro dushingiye ku kirego mwashyikirije ubuyobozi bw'ubugenzacyaha ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa 12 mwaka 2014 musaba kurenganurwa kubera akarengane mwakorewe kuri sitasiyo ya polisi Kicukiro ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa 10 mwaka 2013 hashize imyaka 7 turabamenyesha ko twagikurikiranye tugera ku mwanzuro ukurikira iperereza ryakozwe ryagaragaje ko hari dosiye yakozwe ishyikirizwa ubushinjacyaha bwo ku rwego rw'ibanze rwa Kagarama ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 11 umwaka 2013 ibarwa nomero RONP NP
utudomo ja inyuguti ya ja utudomo tubiri 0 karindwi 0 kabiri 4 kabiri 6 0 bare c cyangwa se s1 cyangwa bare s3 13 n i r bare mb akadomo. Tukugiriye inama yo gukomeza gukurikirana ikibazo cyanyu mu bushinjacyaha mu gihe cyose byaba ngombwa ko mutwiyambaza kuri iki kibazo. Turabamenyesha ko mwakwakirwa mugira amahoro. Tewose badege ICP Commission of CID for CID. Ndabashimiye cyane rero mwe mwese mubanye natwe ikaze mu kiganiro kirambuye tujye kugirana na Lazaro. Yewe Lazaro wabaye nka Yesu warazutse. Narazutse rwose Imana yarahabaye. Hanyuma noneho ndagira ngo utuvire mu muzi. Nsomye iyi baruwa akarengane sinkavuze kuko nta karimo hano. Ndagira ngo tuvire muzi iki kibazo ukuntu kimeze, utubwire ikintu umupolisi yakurashe, hanyuma byose abadukurikiye babashe gusobanukirwa, babashe kumva neza akarengane wagiriwe. Ku itariki eshanu z'ukwa cumi 2013 nari mvuye gusenga aho bakwita kubita Inyanza, nari mvuye mu mashusho y'iminsi ibiri, nari niriwe nsenga. Noneho ndamanuka manuka santere aho bakunda kwita mu marembo ya Pako Kupurere, ngera mu marembo y'urusengero bita ko kuri Gorori, umudamu bita Kayitesi usengera nko kuri Gorori. Ni naho nasengeraga ku rwo rusengero. Ni nawe pasiteri waho? Ni wo pasiteri w'urwo rusengero. Mageze rero nahageze ndebye hakujya, mabona abapolisi babiri bahagaze n'undi mwana usengera kuri uwo mudamu bita Aregisi, bahagaranye n'abo bapolisi. Polisi akimara kumbona yarabamagaye ndambuka ndamusanga, amaze kumusanga mbaza amazina amaze kuyambaza anyakirangamuntu. Akimara kunyakirangamuntu bahise bafungura ipingu bahita barinyambika. Barinyambitse abaturage bari baraho ngo bose bahise baza babaza polisi ati nk'abantu muje gucunga umutekano w'abaturage, turi kuri umuntu tumuzi, ati ko muje muhamagaye mukamwakiranga muntu ukayibereka kumugabaza n'amazina, ati rero ikaba tunye mumwambitse ipingu, ati nk'abantu muje gucunga umutekano w'abaturage cy'umuntu mumufatiye ni iki yabunaze tukimenya. Ubwo rero abaturage baje ari benshi bakajya bamwana ati murokore murokore, te ko bakwambitse amapingu turigenze gute. Ariko ubwo polisi zibonye abaturage babaye benshi bankwiye kuri umudamu kwa Kayitesi baranzamura banjyana aho bakunda kwita ku Ryabareze mu marembo ya Pako Kupurere. Ubwo bagiye barahanyicaza n'amapingu, ubwo abapolisi nyine bahamagara imodoka ya polisi iraza bayinshyiramo. Bamaze kuyinshyiramo imodoka nayo yicayemo, n'uwo mupolisi wari uncunze bafande bari imbere bahise bava mu modoka baramanuka bajya kuri uwo mudamu kwa Kayitesi kuko rusengero binjiyemo abaturage bose babareba. No ijoro bari umwanya munini cyane batari bagaruka, njye nasigaye muri modoka niciye muri panagari niciye n'amapingu sigara nimo kuri indi kurasa ivuga ngo imiyaga yose ngo niwe yihagarika mana uyuvuze ngo tuza ngo byose birakumvira. Ubu nayo nanjye gusaba kuri ko ibyo bari babaza imisi banaguza bamya ko no gupfa nzapfa, nari mbonye byinsoyeho nangira gusengera muri mu modoka yangwa Imana ikomeze ikiri uburinzi bwinshi bwo kugira ngo mbashe kurindwa. Ubwo polisi baraje bakuru wa mudamu modoka barayatsa bagera kuri sitasiyo y'ikiro, njya kuri sitasiyo ndimo kuririmba ngeze kuri polisi kuri mu beta biparika na tuzi. Abapolisi bakuri gete babaza abatwaye pana garante seti umuntu mudanye aririmba ati mu mujyanye hagana he. Ubwo ngubwo imodoka yinjira imbere mu gete ndagenda imodoka nyivamo n'amapingu nicara ku ntebe y'urubaho. Umupolisi yaraje ava muri ofisi ye baraza nkubita urushyi ngwino wa muntu wari yashyamajya wa mudamu Kayitesi. Ubwo urushyi yari nkubitiye amera inyuma mu bitugu, akimara kumubita urushyi yahise nkubita isasu mu gihumbi uhita risohokera mu gatuza bita biranye bitangwa hasi. Ubwo abapolisi bari mu kigo ngo nibo bahise bahurira ati se umuntu washe umuntu tinine, bahise baza gukanya bahita abapolisi baranira bake muri ya modoka ya dikapu ya polisi bahita bafungura ipingu bandasiyemo bahita banyana kwa muganga satire sate niho bambanjije. Satire sate bankuyeyo banjyana i Masaka, Masaka bankurayo banjyana i Kanombe niho navuriwe. Ubona polisi kwa muganga niyo yari ingwaje yaho narasiye kuri sitasiyo. Uye cyarageze iyo cyarageze kwa muganga mamara igihe kinini magwariye, umupolisi warungwaje aza kuna mu bitaro anaye mu bitaro mbaza mbira muganga ko umupolisi warungwaje yigende. Muganga afata telefone ahamagara polisi ati se ati ko mamaze kurasa umuntu utinoneka mu mwana muteye mu bitaro ati nabona ari nduzamugwa azagwazwa nande. Ubwo ako kanya
ubwo nabonye bikomeje kuba nta muntu ukomeje kuza amagana imyango yanjye paparaza amaze kuza ubwo ngubwo aho narahavuye nanjye mbonye bikomeje nta muntu ukomeje kumba hafi nanjye naje gushoka mu bitaro ndaza njya mu bushinja cyabagahagarama njya kubyira abashinja cyayo ko kwitegesha n'uko kwa 10 police yandase kuri station y'ikiro inkuye mu baturage centre ubwo umushinja cyayo afata telefone ahamagara kagarama ati ahamagara police ati dosiye y'umuntu mwarashite mugomba kwizana uyo dosiye yanyu yango bakore dosiye yo kuno bamote bo bakoze dosiye yako baza ngo bari ngubaza bandega ngo gukoza ngo isoni ngo beze b'igihugu na bizo rusange b'igihugu none nge musha cyabaze kubona vuze ko ibyambaye uyo kuno arashwe ne police yandashe niho kubakoze isoni na bakoje isoni none ndavati kuko ana mugani ntago umuntu ya ukorera icyaha naze ngo gira utegeshinze cyaha naze zamukije kubiro bikuru bya police nandikira umuyobozi mukuru wa police igasana musa yango andenganure muri police ndabazwa amaze kubazwa dose barekoze bayikiriza ubushina cyaha babya ko urubanza bagomba kuruburanisha ariko kugeza nisa urubanza ntago bigeza baruburanisha bagumeye kuri dose barezinzitse bagomba kugaragaza yendo yavuye kuri police y'icyiro yaho narasiye ngo ndego bagumeye kuvuga ngo ninge ngurerwa huko ewe ubwo ngo mbonye hari ibintu by'akarengane nakomeza njya muri police ndagenda mu nzego zitandukanye njya no mu nkiko zitandukanye z'inyamirambo hose saba ngo bandenganure mbonye ko bakomeje kundenganya ndazamuhiye nandikira ugwe gw'umuvunyi musaga ngo andenganure muvunyi rawo kugira ngo mubone nayo imaze imyaka myinshi cyane cyane sirisimba ku muvunyi narabuze undenganura ngerewe bakamumisha nibatumye mbonana nawe rimwe narazirutse mu gitondo kare kare no umuvunyi mukuru aza ku kazi asanga namaze kugera ku biro akemeye gusoka mu modoka nagiye muhagara uruhande n'ati njya kuba umuyobozi mukuru temaze imyaka myinshi hano ugwe gw'umuvunyi nirenganuza nabuze uwandenganura ndangije ahita afata kuboko nzamura hejuru muri etaje yamye ati ikibazo cya Burezaro ati ntacyo narinze tidore bari barakimeshe ubwo umuvunyi mukuru akimara kubibona yuko narenganya mwese amabaro yose nandikira inzego zitandukanye umuvunyi arangije abati kano kanya ati ngiye kwandikira abayobozi yango ubashe kugira ati kurenganwa wese yandikira ministri w'umutekano mu gihugu yandikira na polisi abasaba gukemura ikibazo bakirangiza abaha iminsi 30 yuko bagomba kuba bamaze gukemura aho kugeza nisa ministri w'umutekano ikibazo cyanjye ntacyo arigera kemura ari police ntago bari bigera bakemura ikibazo cyanjye kandi nararashwe nabo barabyemera bemera ko narashwe ari uyeze nisa ntago bari bigera bandenganura ubwo no muri namenye ko mikubije kwanga ministre atandenganuye ya minsi 3 umuvunye atanze nta kintu bankoreye mita nanikira na president wa republika musa yango nawe andenganure kwa president namwandikiye ntange baruwa hari kuwa kane bamarandi w'icyumweru kimwe ko ngomba kuba namaze kubona igisubizo kwa kane ngiye gusubira ngiye kureje gisubizo kwa kane na police nasana umugabo wambaye civile kuri resolution asoma ibaro banike ministre yabuye kumuvunye asoma ibaro y'umuvugizi mukuru wa police batewe badege amaze kuyisoma abangu kibazo cyane ngo kirazwe ngo agiye kuza ngo abayoza no bagikemura ngo bakirangize nagiye kubona muri modoka ya police iraje ari muri president siraza ugufandaza namaguru ayivamo ari park imbere gatoya aza namaguru arasanga aramye atasetini ufite ikibazo na police ati ngiyewe ubwo yampakiye imodoka itajyana bahise banyana bamanuye hasi kimicanga baranyomora banjyana aho bakunda kwita kwa gacinyiye kondo niho banjyanye mageze umupolisi yagiye ngo wandashe yagiye yiregura ngo kugira ngo andashe ngo naramugwanyishe ariko ibyo avuga umupolisi byose ni ukubeshya kuko sinigeze mugwanya umupolisi aho ikintu nta kintu twapfaga ikintu azize nakagamba ni kumudamu twasenganaga bita kayitesi usengera kuri gorori tempo ni pasiteri urusengero narasengeraga makora n'imirimbo yose ni protokole niki makora akazi amakazi k'ibihumbi ijana k'umutemera ishyamba bakunda kwita Nyanza kwa Rusirari ishyamba rishyiramo abakozi abantu twakoreye ishyamba bose barahari bamaze gukora akazi bakarangije banyishyuza amafaranga yo kubahemba ngo yuko barangije akazi umudamu mwishyuye amafaranga arayanyima aho yangwa memba aho ukora arambye ninjye mu modoka njya kuri kote kubikuza amafaranga ngiye mu modoka imodoka yitegera kuri polisi ahita ajya kumfungisha agiye kumfungisha abapolisi barambwira ati ufite umuntu ukumuzanye ahangaha umuzanye mu buhe buryo yakoze iki ngo abwira abapolisi nk'uyu muntu ngo atajya itera bwoba niyo mpamvu ngo umuzanye ngo ahangaha ndagira ngo bisobanuke neza ubwo bwari bwo bakurasaga cyangwa byari bwari bwa mbere bwari ubwa mbere naze bitari naraswa ubwo umudamu ubwo barafunze bamaze kufunga niho mu gitondo komanda araza aza muri kasho araza abwira abantu bose bari muri bigereza bafunze ati nimusohoke mujye hari hanze mwicare ku 10 araturemye nyine tujya hanze ubwo komanda ahera ku murongo abaza buri wese ikintu afungiye komanda ageze ndamye ati njya kuba umuyobozi mukuru ndinageza ngaha umunsi w'ejo no mudamu bita kayitesi dusenga nano santere yarani 100,000 ati nabimwishuje aramye ngo ninjye mu modoka ngo njye kuri kode kubikuza amafaranga
ngo nyishire memba abakozi ati natangajwe no kubona imodoka aje aje kumfungisha no kuri police nashize ngira kumana ati yakuba kumana ati dore peje mfunze nguyu ni mumumbarize ikintu yafungiye ikintu ndi kuzira hangaha ati komana kimara kubona ko hari ibintu byakanarenganye komanda yise ndekura arabye ati gena magwe telefone yawe nirangamuntu yawe usoka witaye komanda yise ndekura andekuye ku cyumweru njya kuri wa mudamu bitaka itasinjya nane ku rupapuro rwo gushima imana yuko imana inkuye muri gereza ubwo mudamu amenye kugiye gushima imana yagiye imbere mu iterero ravanga abantu ngo banditse gushima umuse bose ntago bagishimye ngo bazashima ubuta umwe yagushima yese ukuraho ahukuye ko narinze gitumye akura umwe yagushima nahise maguruka mu iterero ntera haleluya ubwo bose baragikiriza no ndabati ndashima imana rwose ati mama kazi yamaye mwese murakazi naramwishije ngo aho yangwa memba huko ajya kumfungisha kuri police umugabo we yararaho ngaho umugabo wa mitagatarayiha yahise abyumva abyumva ati teraza ati burya aho yangwa guhembe burya bagiye kugufungisha ati umuntu umugabo aramye ati rero iteno rirangira uza kuza nkubyire rirangiye umugabo nagenda mureba umugabo nawe akira mu modoka tujya muri kakazi aho bita inyanda kwa rusirari aratambagira asanzwe yararangije yamanutse azanutse na tibe ajya muri banki na tibe afata bya 100,000 arabinyishyura abinyishyije akaba abakozi bose nakoresheje bose ndabaye umugabo aramye ati rero ati razari mwabara bose ati nta n'umwe wigeze uguhamagara uzaza ugume wisengera imana ubwo nabaze ikibazo amakimbe nayo ikibazo cyakemutse cyo kwishyura baranyishyira birakemutse birarangiye ubu nagumye ndasenga nyine bisanzwe ko nta kibazo gihari ubwo nyuma yaho mudamu twakwita hari ku cyumwe ngiye gusenga twakwitana ku muryango w'urusengero ukahita saramyango nguraza ngo ngurabize ngo no gupfa uzapfa undi bitaru fose bakora no mu pasteur nawe aramyango umunsi umwe muzaya kubona muri police ngo zigutwaye ubwo ku itariki ya 10 rero 2013 niho nari mvuye gusenga aho bita inyanza mu mashengesho nari rewe mu minsi ibiri manuka mu marembo ba ku prere nerekera ko mudamu mageze mu marembo y'urusengero ko mudamu sanga abapolisi babiri bahagaze barangije baramamagara banyakiranga muntu bamaze n'amazina bakemera kumbaza amazina nta kindi kintu bigeze bambyira bahise bafungura ipingo bahita barinyambika abaturage bose banze bo santere kuzatera batambuka abaturage bose bamamagara mu rukuri te pasiteri niyo mazina yanjye bamamagara santere aho bakunda kwita muri korodoro abaturage babaza polisi se nk'abantu muje gucunga umutekano w'abaturage icyo umuntu ko twese tumuzi icyo umuntu mufatiye ni iki polisi yanze gusobanura abaturage icyo bafatiye ahubwo bahise banzamura kuri banki kupurere abariho banyishaza bahamagara imodoka ya polisi iraza bayinshyiramo ubwo bakimara kuza rero ubwo bahise bayinshyira bafande bagiye bahise bamanuka basize mu modoka bajya kuri wa mudamu kwa kayitesi bamara umwanya munini batari bagaruka ijoro rimaze kugwa baraje bajya mu modoka barayatsa imodoka bagera kuri sitasiyo y'ikiro ubwo nahageze umupolisi araza aturuka muri ofisi ye baraza nkumbita urushyi hari nijoro hatabona nka saa moya n'igice bifata saa hafi saa tatu nijoro umupolisi araza nkumbita urushyi mu rutugu hano anuritse inyuma mu rutugu mwine wa muntu ureye iya shyamba ry'abamudamu kayitesi akemera kunkubita urushyi yahise amwumbita isasu hano inyuma mu gihumbi mu bitugu risohokera imbere mu gatuza habereke abantu bari kugira ngo usange ukuraho ishati turebe ko uko hameze isasu wenda ni ukuri ukuramo cyane tutwereke aho ngaho turabibona yankubise isasu hano mu gihumbi hano inyuma mu bitugu risohokera imbere mu gatuza dore ngiriho ryasohokeye ngiyi nkovu ubu nta kintu bangeze kimuga nta kintu nyabasha kwikorera kuva namara kuraswa irisasu ryane ibibazo byinshi bitandukanye njya kubaza ikibazo cyanjye n'umuntu kujyana n'isi na cyarirengana ko ndimo nishinganisha ko njya kubaza ikibazo cyanjye nkafungwa mbaza icyo nazize cyangwa abaturage bose b'igihugu bose bumva karengane nahuye na ko n'abayobozi b'igihugu bose babyumve bavuga ko mu Rwanda nta karengane gahari hari ubutabera nta muturage urengana ariko imyaka 8 irashize nirukanka mu nzego za leta hirya no hino mu gihugu nirenganuza nta rwego nandikiye no kwa perezida wa repubulika naramwandikiye musanga ngo ndenganure ariko ikibazo cyanjye kujyana n'isaha nawe cyagigera gikemuka ariko reka turebe ukimara kwandikanya kwa perezida wa repubulika bakaza bakahita bagufata bakakujyana kwa gacinya ubwo uratekereza perezida wa repubulika iki kibazo cyaba kizi njyewe kugeza isaha abayobozi bakuru bose nandikiye ikibazo cyanjye ntacyo bazi kubera ko ikimenyetso cya mbere kemeza yuko abayobozi bose b'igihugu bakomeye ikibazo cyanjye ntacyo bazi amabaruwa n'abandikira atabageraho iyo mageze barankumira bakamaranda ivunga baragikemura uyu munsi nahagera ntibagikemure ahubwo bakankumira ntabwo abayobozi bakuru baba bakize aribo bashyiraho amategeko nimeranyiza ngo bagire ute aribo bayica aho ikibazo cyanjye nohereza amabaruwa abayobozi bo mu nzego zo hasi nyoherereje ko aribo bayakira abayobozi bo hejuru ayo mabaruwa ntabageraho
Watubwiye ingaruka byakugizeho ndabona waranandikiye na ministri w'ubutabera. Naho ho baragusubije? Ministri w'ubutabera naramwandikiye kuyango manandikiye ministri w'ubutabera narimvuye ku bushinja cyabukuru narabandikiye masaba ngo nabo bandenganure ugomba amazi imisi bamyata ikibazo cyawe twayikemera bakamarandevu naje ntihagira ikintu bamarira mbondi musi najeho abasekirite bakankumira bagatuma ntarenga ku mujyango ubwo mbonye bakomeje kunkumira nibwo nahise mfata umwanzuro wo kwandikira ministri musanga ngo andenganure ariko uyango ministri naho uyango mugereho narinzi ko agikora ku bushinja cyabukuru atari yimuka ubu nabajije abasekirite bakura ku bushinja cyabukuru mabaza ministri ano yimukiye mbabajije nino baranyoboye ariko bahise banca inyuma babyira ku bushinja cyabukuru bahamagara abayobozi bakora ku bushinja cyabukuru babyira yuko Lazaro ngo agiye kubarega kwa ministri w'ubutabera ubwo bahise bahamagara abasekirite bakora kwa ministri w'ubutabera ubwo mageze abasekirite bakora kuri resebusiyo bakira abaturage hari umugabo uhakora kwa ministri wakira abaturage kuri resebusiyo mageze nahageze mubyira konye kuri ministri kugira ngo andenganure ku bushinja cyabukuru atemageze ino abandi bayobozi nabo bahise bamara ku bushake bakuru babyaye ko ikibazo barimo gikemura ariko ubwa mbere kugira ngo nyimara kuwajya kwa ministri bampakiye imodoka y'umurenge y'umurenge yaraje bayishyiramo banyirije ku murenge hano hijya Kimihurura hijya kanje pe niho banyirije umunsi wose ndahiri komando waho amaze kuza abaza ikintu banza ni aho ngaho komando kimara kumva nabatinanye kwa ministri w'ubutabera musanga ngo ndenganure ariko nahageze mageze aho yango umva ikibazo cyanjye mfite aho bahise bamamagariza imodoka bayite barampakira baranjyana ati banyanye komanda yaje amaze ikintu ndi kumaraho ngaho komanda yahise abyira baba nibankwe kwa ministri ati nimufatire Lazaro mumupakire mu modoka mumujyane ishikiro aho ataha ati kuko aba bantu bamukuriye ibi ngibi bashaka no kongera kumutegera mu nzira bakongera bakamugirira nabi ubwo nundi nyamara kuva kwa ministri n'ubwa mbere ntabwo nigeze acika intege n'ubundi nasubiyeyo maze gusubirayo nino narinjiye maze kwinjira ba mail ya ministeri babati turi mu bibazo bya corona ati ntawe turimo twakira amabaruwa mu ntoki atakira mail ya ministeri ati no ugende ujye ku irembo umwandikira ibaruwa ati no nicyo wifuza ministeri yagukora byose ubishyire mu nyandiko imeri barayimaye nagenda ku irembo nandikira ministeri musanga ngo ndenganure ubu nicyo nifuza ministeri yankurira cyose byose nabishyize mu ibaruwa byose ndabyandika kwa ministeri bambyiye ko iyo baruwa nandikira ministeri bamaze kuyibona hanyuma hari igisubizo bwe baguha se nta gisubizo bamaze igihe kinini bamarandevu bamujya ku kibazo cyanjye baragikemura ariko nagerayo bikarangira ntu ntacyo bakemuye n'ejo bundi kuwa mbere nabwo nari nagiyeyo nabwo bamujya ku baragikemura ariko mageze n'undi ntabwo bigeze banyakira nta muntu ugeze nyakira naricaye bakakira amari baturage njye abaje nyuma yanjye bakanambuka bakigendera ejo bundi rero nibwo abayobozi baje bagasanga nyine nicaye ku iyo ntebe barangije baragenda bajya hejuru nyine bajya kubaza abayobozi impamvu nari kwakigo njyewe ndi umuturage ubwo ngubwo baragarutse wa mugabo ukora isobesa arazanye ati Lazaro ati tani ati kuwa mbere uzagaruke ati niho ati bazakwakira ati niho bazakwakira ubu bampaye indi rendezvu yo kuwa mbere ko umusibe ejo ariho ngomba kuzasubirayo hanyuma hano mfite umwanzuro ndagira ngo nawe ugire icyo uvugaho urukiko rw'ibanze rwa Kagarama ruri ikagarama ku cyicaro cyarwo ruhaburanishiriza mu ruhame urubanza rw'inshinjabyaha ruciye mu ruciwe mu ruhame urubanza RP 00040-14 TB bare KG LMA kuwa 22 z'ukwezi kwa 12 2016 ubwo ni umwaka wa 2016 mu buryo ubwo nduvuga ngo nibwo urukiko urubanza rwakaswe bigaragara ko bakuregaga icyaha cyo gusagarira cyangwa se kubangamira inzego z'umutekano bagukatiye umwanzuro warwo inyuma uravuga ngo katurebe icyemezo cy'urukiko icyo giteganya icyemezo cy'urukiko rwemeje ko ikirego cy'ubushinjacyaha gifite ishingiro icya kabiri rwemeje ko Habiyambere Lazaro ahamwa n'icyaha cyo gukoza isoni abashinzwe umutekano nubwo babyanditse hano nabi baranditse ngo cyo gukosa isoni
abashinzwe umutekano okay ariko hano hari mikosa buhanishije hari ya mbere Lazaro igifungo cy'umwaka umwe icyakabiri rutegetse ko hari ya mbere Lazaro atanga amagarama y'urubanza angana n'ibihumbi 25 atayatanga mu gihe gikwiye akavanwa mu bye ku ngufu za leta mpere kuri iki ku ngufu za leta amafaranga warayatanze yewe mamu amafaranga nayo nigeze ntanga nayo watanze reka tugarukiraho nago wayatanze hanyuma ibyawura cyabirimo cyawa bivuyemo ngibyanye na cyabirimo kwiza nisa ndacyakomejeje kuko nararenganye ngomba kurenganurwa numamu ntago umuntu yankubita isaso anase ntacyanakoze ntari umwanzi w'igihugu nabanze b'igihugu ntago baraswa ntago umuntu yamotera ngo andase ntacyanakoze ntari igisambo ntagambanira igihugu ntari iki kuko nino umuntu namukore namuhaye amaboko yanjye namukoreye nano nimishyize amafaranga huko ashaka rukumbutsa ubundi buzima bwo kungambana ankubitije isaso hanyuma igihano cyawe hawe cy'umwaka kibi uru rubanza rwakaswe mu kwa 12 ku itariki 22 z'ukwezi kwa 2016 igihano cyawe cyagomba kurangira ku itariki 22 z'ukwezi kwa 12 umwaka 2017 igihano warakirangije ngiye igihano nacyo nigeze ndangeza kuko ntago uru rubanza ntago bigeze bamenyesha byo ni ibintu bahimbye kuko umuntu warezwe ahabwa kopi muhamagaza mu rukiko akamenyeshwa n'itariki naho agomba kugira ite guhamagazwa ariko baravuga ngo bamamagaje ngo hantu ngo hatazwi ngira ngo usobanure nyine ngo ibyo bandega ariko ubwo rubanga ntabwo bigeze bamenyesha kugeza nisa kandi niyo dosiye bavuga ni dosiye yavuye kuri polisi y'ikiro yaho narasiwe ntabwo ari dosiye yanjye noza polisi yakoze dosiye ebyiri polisi yakoze dosiye indenganuro ariko na dosiye y'inshinzi hanyuma umuntu arahita yibaza ahangaha wigeze ujya kushaka wenda nk'icyemezo cy'uko utafunzwe cyangwa ukatirwa n'inkiko usanga ibintu bitari muri sisiteme wenda utaranakatiwe mu buryo utazi wigeze ubiverifya ngo urebe ko uyu mwanzuro w'urukiko wanashyizwe muri sisiteme y'ubutabera ku buryo ujya kwaka nk'icyemezo akavuga bati wakatiwe n'ubutabera ibi ntabwo byemerewe njye kubera ko njye kugira ngo menye umwanzuro w'urukiko kugira ngo nawe umumenye narimvuye kwa perezida n'undi banyanye kwa gacinya n'amaze ameza n'indi kwa kabuga bamaze kunda kurenya kagarama kubaza dosiye yanjye nyamara kubaza dosiye yanjye banyeretse uwo mwanzuro baravuga ngo baramamagaje ngo mburane ngo barambura nabaze se timwamburiye ko nimwege mwarimu ufite ni mu maboko yanyu kuko mutigeze mumenyesha kuva namara kuraswa na ndasi mu karere ka Kicukiro nisa n'undi niho ntuye sinigeze nimukamo ati kugira ngo mufate icyemezo cyo kuburanisha urubanza n'ahari mwamburiye ujya kandi kugira ngo ari mwega mwari mufite ari mwega mwari mumfunze mwamburiye ni mu boko yanyu nino niba yufite byo mu ndega ko mutageza mukiza mu bati reka dushaka umuntu turamufite turamufunze reka tumufate none tumukirize inyiko yisobanuye kubyatumurega ariko ibyo ni ibyo ahubwo barandekuye bamaze kundekura babona nkomeje gushyiramo imbaraga zo gukurikirana akarengane narenganyijwe ngiye kubaza iyo dosiye bahita bamuha uwo mwanzuro kubera ko nari bisobanukiye nyamara kubibona nahise mbijyana njya kubyereka ubushinjacyaha bukuru ukuri hano Kimihurura nino Afurika umwanzuro niwo namweretse niwo bahaye ugomba gukurikirana iyo dosiye Afurika ikimara kubibona iyo dosiye yarimo ati twebwe ati uwo mwanzuro w'urukiko uduhereze nagiye njya kubushinjacyaha bukuru ndega urukiko rwagaragaramo ko ari dosiye yanjye yahaburiye ifite nomero izo nomero zisomi izo nomero nagiye nerekana reka nzanze basomere nomero rero yanuza y'urubanza rwe ni RONPEJ 07024260 bare S1 cyangwa se S1 bare 13 NL bare MB iyo niyo dosiye y'urubanza cyangwa se y'urubanza rwawe urwo iyo polisi yakoze iyo nabonye na Teos Badege yemeje avuga ko wayishyikirije urukiko rwa Kagarama hanyuma noneho wenda dosiye y'uru rubanza rundi reka ndeye ko iriho ntabwo nigeze ndeba neza ngo umenye niba koko iriho aha aho rero bitandukaniye ni hehe sasa izo nomero ntabwo zihuye kuko ntabwo zihuye ni ukuvuga ngo niba mwumvishije neza uko nabivuze
reka nongere mbasubiriremo mwongere mubyumve neza abadukurikiye tuba dushaka kugira ngo akarengane umuntu afite karangire kuko ntago tuzatuvuga ko tuba mu gihugu kidafite akarengane hari abakigafite kandi nyamara hari inzego zishinzwe kukarwanya icyo gihe izo nzego ahubwo bazihagarika abantu bakajya barengana bakabyimenyera batabyimenyera ubwo Imana akaba ari izabarenganura reka turebe tugiye kubisoma byose mure umumve ikintu bitandukanye mwongere mu byumve neza ngiye kongera mbisubiremo urubanza rufite nimero RONPJ utudomo tubiri 0 7 4 2 6 8 6 0 bare S1 cyangwa se S1 cyangwa se S1 bare 13 bare NL bare MV iyo ngiyo niyo dosiye wemera yakozwe na police kuko na police nayo niyigaragaza niyo kirego cyanjye natanze kuri police kubira bikuru bya police ntabo nuvuga ngo ni ubwo bigiye guhita biba dosiye ebyiri zitandukanye iyindi rero mwumve ikintu imeze ifite nomero yayo ni LP cyangwa se inyuguti ya P 0040 bare akadomo 14 akadomo tanava akadomo KGLMA ubwo ni Kigali Kagarama ariko ngira ngo mwabyumvishe ko bitandukanye mwabyumvishije neza ko ibi bintu bitandukanye ndacyasobanura kuye dosiye ndacyasobanura kuye dosiye baba ngo bandezemo nayishiriye Afrika no Afrika we ahitanya amyati atuwo mwanzu akora iki Afrika akora kuri parike ku bushya cy'abukuru bw'igihugu ubwo arangije kuko iyo dosiye bari imuhaye ayikora iperereza amaze kuyikora iperereza nabetse dosiye ya polisi yo mu bugize mukuru w'abatese badege arangije ati atigende tuzane uwo mwanzu ro bavuye uko bakatiye utuzanire naragenje akagarama ndabati atese niba wunyima niyo ndabete ndabagite Afrika yemaye nomero zati genda ugiye kagarama niba tawuguha twe duhamagara tubyire umwanzu naragiye kagarama ndawubaka barawuma ariyo dosiye babango bandegamo Afrika kimara kubibona yahise yarabisomye asoma umwanzuro wa polisi umuvugizi mukuru wa polisi batewese badege nago yari umuvugizi mukuru yari umuyobozi wa CIA asoma no umwanzuro ahita myera Tedore Lazaro Tedore mu polisi wakurashe bari baramuhishiriye ubwo yahise afata telefone ahamagara Kagarama ahamagaza ya dosiye yanjye yaburiye Kagarama abaye dosiye ifite nomero zineze ati mugomba kuyizana iyo dosiye Kagarama baravuze ngo bayikuye ngo munyarugunga ngo niho ngo bayikuye ngo munyarugunga ngo niho ngo yarire kandi no ubushinjacyaha bwa Kagarama barabeshya iyo dosiye niba bari bayifite kuva na kera yavuye kuri polisi nkuru bahita bayizinzika aho baguma kugaragaza yavuye kuri polisi y'igiciro yaho narasiwe iyo ngo bava ngo kure ngo gukoze isoni ngo abayobozi b'igihugu n'abayobozi rusange b'igihugu kandi numva ko nta n'isoni nabakoresheje kuko bankwe mu baturage baranda sabanda se nta cyana koze nta unagiriye nabi nta bagwanyije nta numva ko niyo kirego bava ngo nabakoje isoni nta soni nigeze mbakoza ko barandashe kandi nabo na police nayo ubwayo irabyemeza na muganga akabyemeza nize uzitandukanye zikabyemeza hanyuma umajije kubona bigenze gutyo ugiye igihe cy'umwaka bagukatiye na igihano cyacyo ntacyo ubu ngubu dosiye yawe igeze hehe iri hehe wararekeye uhitamo gukurikirana kubwira ubutabera dosiye yawe iri hehe ihagaze Afrika iyo dosiye akemera kubibona we amenya ko umupolisi bamuhishiriye yahise ahamagara ku biro bikuru bya RIB ahamagaye kuri RIB abamenyesha ikibazo cyanjye ubwo RIB nanjye najye kubusha cy'abukuru Afrika anyohereza kuri RIB atigende yo gushaka umuyobozi ukora ku rwego uyu nuyu muvuge izina oya naga ni ngoma kumuka ubwo ngo iyi dosiye ye yaho iyo yari ivu ndayifite hano naho wayohereje harahari wandike umuyobozi wa RIB mukuru kandi umuyobozi wa RIB turamuzi nta mpamvu rero kwirwa umubwira abantu ubwo iyo dosiye rero ubwo RIB yese imamagaza barimo ati mama tuguhamagaje ati twasanze wararenganye tuno twagira ngo utwandikire ibaruwa tujya ngo tukurenganure ugaragaza abantu bose baguteye ubwoba n'uwo kugambaniye yabo tubaje kukurenganura ikirego nagitanze muri RIB no bwa bundi bushya maze kugitanga RIB irankurikirana imaze gukurikirana dosiye bari ikoze ku itariki 21 z'ukwezi kwa mbere niho bakoze dosiye bayikiriza ubushinja cyangwa urukiko rwibanze ngo hagarama ku itariki 21 z'ukwezi kwa mbere yego uyu mwaka niyo ino dosiye bayikoze n'undi ivuye kuri RIB bayikiriza ubushinja cyangwa
ubwo naragiye Ibrahim ati yahagaramo ariko dosiye yawe yahageze ngiye kuyireba sanga dosiye yamaze kuhagera mu yo dosiye yageze bambyira ko umuntu ugiye kwikurikirana ari umuntu bita Charlotte Charlotte ngiye nomero iyo dosiye yavuye ku birikuru ya ribya kabiri mbo ubwo Charlotte no iyo dosiye no yifite ngizo na nomero za Charlotte z'umushinja cyaba bita Charlotte iyo dosiye no yifite ubwo akimara ku Charlotte akimara kubona iyo dosiye yahise anuma abatanga buhamya bemeza yuko narasiwe kuri station cy'ikiro abatanga buhamya narabazanye ariko kugeza ni isaha ugo rubanza ntago umupolisi wandashe ntibigeze bamuhamagaza ugo rubanza ntago bigeze baruburanisha kugeza ni isaha n'undi nta mwanzuro bigeze barufatira ubwo mbonye bakomeje kundenganya n'ubundi nibwo nahise mfata umwanzuro wo kwandikira ministri w'ubutabera kugira ngo andenganure aha nyaboneka abantu barebwa n'iki kibazo burya rwose ni byiza kugira ngo mugaragaze mwongere n'icyizere mu baturage mujye mubake muri bazo batarinze bajya mu itangazamakuru ngo babivuge twebwe iyi nkuru tujya kuyumva twayumvishe ku kinyamakuru kitwe ireme.news.com cyangwa se ireme tv hanyuma nagira ngo utubwire kuri ubu ngubu gusiragira gutyo ugenda mu nzego zitandukanye ubona nta gisubizo ubona tubwire nk'ukuntu wumvishije ufashe abayobozi wagiye ugezaho iki kibazo bakizi neza kuko ndabona nta letere wigeze uhabwa iturutse mu biro byo kwa perezida ahubwo icyo mbona nuko iriho resebusiyo yo ku itariki 16 z'ukwezi kwa 10 mwaka w'2019 ni resebusiyo ni pour resebusiyo ni office of president resebusiyo iyo kuri ya tariki nibwo bayakira ariko nta baruwa wigeze ubona ivuye muri presidence wa ntagisuze nawe nigeze mbona binasobanuye ko abantu baba bakora muri izi nzego bashinzwe kugeza ibintu aho bigera bashobora kuba batabigezaho bashobora kuba bafite uburyo bashaka gukemuramo ibibazo badashaka wenda bashaka kurinda umuntu kugira ngo yakire ibibazo byinshi ariko bibaye ni nabyo byaba ari icyemezo cyiza ariko bitanga umusaruro ku byo bakoze atari ukugira ngo umuntu uhubwo bamubikemo ubwoba yumve ko niba kuko iki ngiki cyo mamuri gukora ntekereza ko mu bundi buryo umuntu ashobora kugifata nko kugaragaza ko kuko mugikoze kikaba success kikagera ku ntego zacyo mukavuga muti aho kugira ngo abimenye reka tubimuhishe hanyuma tubyikemurire byaba ari akazi keza cyane ariko bidakemutse nanone aba ari iyindi sura mbi mutanze nyamara ku muntu utigize abatuma gukora ibi ngibi so rero ntekereza ko agiye kudusubiza uburyo yakiriye iki cyemezo yagiye afatirwa mu gihe yabaga yitabaje urwego azi neza ko rugiye kumukemura ikibazo wabyakira ute byagendaga yego gose kuno nabyakire nk'umuturage nge ndi umuntu ukurikirana gahunda za leta za buri munsi leta iravuga ngo ibibazo by'abaturage ngo bipfira mu nzego zo hasi ariko nandikiye kuva ku rwego rwo hasi kuva mu karere kuzamuka kugera kwa perezida wa repubulika ariko kugeza n'isaha ntabwo nari nigera ngira utendenganwa aho ndahagiye kwa rimwe na rimwe aho ngo bibi kibazo cyanjye bakamfata bakajya kumfunga mbo undi munsi bakankumira nibatume kandi ari bo bamamagaje ba Mayirandevu nabo ati mwamayirandevu mu myaka uyu munsi ngomba kuza kibazo cyanjye mukagikemura ati rone ndaje nahagira nka kumigwa aho kuni batume ninjira ubwo rero bikama nka batuze ko bavuga ko mu Rwanda nta vangura rihari nta muntu uhohotegwa nta kiki nta umuntu urengana none kaba nk'umwego ndi umuturage nararasiye mu gihugu nkaratswe nta cyane nakoze kuko leta ivuga yuko ngo nta karengane kari mu gihugu nta muntu urenga nta muntu uhohotegwa none ngiye jaho yamumenye nta mezero ufite muri igihugu ituma mubona akarengane nta mezero ufite ituma narenganurwa ngiye jaho abayobozi b'igihugu bangaragarize impamvu ituma nge ntarenganurwa nk'umunyarwanda warasiwe mu gihugu nkaraswa nta cyane nakoze kuko buri munsi nge ndumva abantu bakoze ibyaha bafashwe ariko wenda bafite n'ibyaha bikomeye nta muntu nigera numva bashyize kuri tere bati umuntu yakoze icyaha gikomeye gatumukiye kuri tere naho tumurase iryo sasu ariko ngewe rwose nibyo ikintu bimbabaza nk'abazi koko niba niyambaje inzego ariko icyo cyamenye namaze kubona bariya bayobozi bose ngenda nandikira ba minisitiri perezida ubushinjacyaha bukuru umuyobozi mukuru wa RIB umuyobozi w'akarere bariya bayobozi bakomeye ariya mabaruwa turayandika ntabwo bageraho ziriya baruwa turazandika ntabwo zigera ku bayobozi bakuru bagomba gukemura ibyo bibazo ba bayobozi bo hasi bo baravuga ngo baguhaye ngo nk'ubu
turi mu kibazo cya corona ku isi hose bo barabati ati ntago turi kwakira amabaruwa mu ntoki bakaguha wera niba wandishye nka ministere w'ubutabera bakaguha email yiwe bo bakavuga ngo baguha email ya ministere ntago ministere baguha email ya ministere ngo nk'umuntu ushyiraho amategeko ngo ukwezi gushire umwandikiye ibaruwa atari yigera yisubiza kandi kuko ministere rimwe turamwumva ku maradiyo akavuga ati hari abantu batinze imanza z'abaturage baterenganura abaturage ntago umuyobozi rero mukuru yavuga ibitekerezo nk'imenye ibyo avuye ko ari imanza zitinzwe n'abantu niyo umuyobozi mukuru kibazo cyamugezeho ngo areke kudagikemura hanyuma bigira izihe ngaruka mu miyoborere y'igihugu ngewe ingaruka mbona ziba zihari nuko iyo umuturage nyine agiye agasiragira ntabwo ubutabera nk'uko bikwiye kandi ari uburenganzira yemererwa n'amategeko yuko agomba guhabwa ubutabera bwose njye ndasaba kugira ngo bandenganure kuko mbaye mu buzima mubi barandishe banyira ikimuga abana banjye arimo kwicwa n'inzara umudamu wanjye arimo kwicwa n'inzara nanjye simaje kwivuza izasuba bandashe ringire ngaruka ya buri munsi urasaba iki rero njye ndasaba kurenganurwa kandi nkanavuzwa ntamaze kuvuzwa ntabwo indishyi z'uko nabaye ikimuga nakora akazi k'igifundi ntunga ntunze umuryango wanjye none kugeza isaha kuva namara kuva ku itegeko ryo kwa 2013 kugeza isaha nta kintu mbasha kwikora kuko ko bangize ikimuga kaba ntari yigera ndengano nasaba ko leta ya ndengano rwose igatanga ubutabera bukwiriye koko nk'uko amategeko abitegeka ntabwo ubutabera rwose nk'umunyarwanda kuko inzi ko nta mizero ufite ituma ntabona ubutabera muri igihugu nk'umunyarwanda wahuye n'akarengane murakoze cyane murakoze